Choni chira ramuru kure la cha seju sabar. Yoniki chiru kuone ya senyu utse. Mwijoro ryakeye ndetse no mu gitondo cyo kuri uyu munsi uturere dutandukanye tw'u Rwanda twibasuwe n'imvura nyinshi kabije. Bamwe mu baturage bavuganye na BTN bavuga ko babonye imvura ikabije kuburyo yangije ibintu byinshi aho bamwe amazu yaguye imyaka myinshi kagenda ndetse n'ibindi bikorwa remezo harimo imihanda bikangirika. Twara ijoro turi gutabaza duhamagara imiryango ngo gufasha abantu bari batangiye kurengerwa n'ibyo wangu. Ni saka bariko bimeze imihandire gicika ahagana iyo zanya mutera ugana muri vunga muri zanya iyo amatungo yaje amazu yaje amihasi idondo zira yuzura ni wamenya ko abaye amazu imihanda yacitse wewe ngira ngo imvura yarayigwa ijoro ryose yaheremo masaha 8 za nijoro hanyuma yateje inkwangu nyinshi cyane anyuze inkwangu nizo zageze iteze ituma habaho imyuzure idasanzwe ikintu cyitwa imyaka y'abaturage ni imyaka yatwawe n'amazi cyane hanyuma amazu yagiye hari ahantu hamwe mu kanya nyuze ngira ngo nubwo turebe imihanda yacitse tukaba twabuze akisesi yaho duca ariko nk'ubu ngubu ahantu ndi ni ahantu bita ku Kiruruma impande ya santire do santire ya hano gutse umuntu ajya ku bitaro byashira gatoya ikiraro kimaze kugenda cahuzaga umurenge ngira ngo cahuzaga gakenke na Nyabihu yego so ngira ngo icyo kiraro kimaze gucika so ibyangiritse byo ni byinshi cyane kuko ndareba amazu y'abaturage yagiyemo amazi hari n'amazu yagiye asenyuka imisozi yari duce ni ibintu nk'ibyo ngibyo abaturage basize ubuzima ariko umubare kugeza umwanya ntago uramenyekana kuko abantu basa nk'abapanitse baragenda bagerageza gutabara nuko bishoboka ariko abapfamo ntago babura kongera ngo hari nk'aho maze kumva ngo umuryango umaze gutakaza abantu bagera muri batatu ubwo ni ku ruhande rumwe ntago ari hano hose ni ahantu hamwe jyewe nyuze ntago ari mu murenge wose ariko biragaragara ko abantu rwose batavuze gupfa abaturage batuye hano ni abahinzi abandi babeshwaho no kuba bakora mu mirima yabo nkaba ndeye imirima yagiye imyaka yagiye barahinze ibigori barahinze ibishyimbo ibishyimbo byari hafi kugera ku gihe cy'umusaruro ariko amazi nyirango byose yabitwaye kuba hari aho bita umudugudu wa Kazirankara hari haratunzwe abaturage bakuwe ngo ahantu bashobora kwibasirwa n'ibiza cyangwa se abaturage badafite aho baba n'iki hari amazi amwe n'amwe yinjiwemo n'amazi buryo abaturage bararira bati n'ibintu byacu twari dufitemo bimwe byangiritse. Umuyobozi w'akarere ka Nyabihu Antoinette Mukandayisenga yavuze ko koko ibintu byinshi byangiritse abaturage bahaburira ubuzima gusa avuga ko nk'akarere barimo baragerageza uko bashoboye gutabara babahuye n'ibiza bikomeye nk'aha basenyuye amazu bacumbikiwe mu mashuri ndetse ari gukorana n'izindi nzego zo hejuru kugira ngo ibikorwa byangiritse remezo bisanwe mu maguru mashya nk'aho imihanda yajyaga ku bitaro yangiritse ku buryo abakeneye serivisi zijyanye no kwa muganga babasha kongera kuzibona kandi mu gihe cya vuba. Byangiritse ni byinshi ntabwo byari byabarurwa neza imihanda yangiritse ntabwo ibice binini bikiri nyabagendwa bafasha bari mu mashuri hirya no hino ubutabazi bwo birumvikana hari ikigomba gukorwa ni uko abantu bavuyemo abenshi batangiye kuvamo nijoro mu masaha 9 za nijoro saa 8 nta kintu babashije kuvanamo ariko nk'akarere natwe hari uko turimo kwisuganya twegeranyije ibintu biribuze kuba bibafasha ni muri ubwo buryo nabivuga ibindi byo ni ukubwira inzego zidukuriye kuko nk'ubu ngubu aratibye baraza kureba ibyo bakora kuri ibyo biraro kuko urebye ibice bya Shyira na Rugera na Musanze nta hantu byahurira cyane ko dufitemo n'amavuriro hariho hopitali ya Shyira hakabaho n'amasantre do sante abiri hari ya Nyakigezi na Nyakiriba ariko uko ibiraro byacitse ayo masantre do sante ntashobora gukorana n'ibitaro bya Shyira ariko kuvugana n'ibitaro bya Ruhengeri ubu waramuka agize ikibazo cyasabaga ko barefera kuri Shyira ibitaro bya Ruhengeri biraza kumufata
Kugeza kuri ubu imibare itangazwa na Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi igaragaza ko imvura yaguye mu ijoro ryakeye no mu gitondo yateje ibiza byahitanye abantu 65, 22 bo mu karere ka Gakenke, 18 muri Nyabihu, 12 bo muri Muhanga, 6 mu karere ka Musanze, 5 mu karere ka Ngororero, umwe muri Rurindo ndetse n'undi umwe muri Rubavu. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN Kigali.